ni intambwe ya 8 muri kano gatabo kitwa intambwe z'ingenzi mu bugingo bwa Gikristo, ubugingo bushya muri Kristo, New Life in Christ. Tumba twese tumaze kukamenyera. Intambwe rero tugezeho ni ya 8 ivuga ngo guhura n'Imana buri munsi. Tumaze iminsi tureba ibijyanye n'uburyo n'umumaro ndetse n'ubukenerwe bwo kugira umwanya wihariye wo gusabana n'Imana buri munsi, cyangwa se devotion time buri munsi. Ndetse twabonye n'icyo ijambo ry'Imana ribivugaho, ndetse tubona n'icyanditswe tugomba gufata mu mutwe. Gikurikira icyo twafashe mu mutwe mu ntambwe ya 7 bushize, kiri mu Bafilipi ibice 4:6 kugera kwa 7. N'ubundi nacyo kitajya kure bijyanye no gusenga, kuko step ya 6 n'iya 7 n'iya 8 zikuye mu gusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Nibyo urebye muri rusange byigisha mu buryo buri pratique. Nagira ngo rero hashize twagerageje kugifata mu mutwe, ariko twakongera kubera ko ntabwo twagifashe neza. Turagisubiramo tugisome nk'uko mukibona cyanditswe, kiri mu Bafilipi ibice 4:6 kugera kwa 7. Numva rero twahasoma noneho twese tukavuga mu mutwe, tukaza kuhafata mu mutwe. Avuga ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubyingingiye, mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ay'umuntu yamenya azanindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Asubiramo, ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ay'umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Twakongera tugasubiramo, ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, kandi mushima. Kandi ntayirimo, mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ay'umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Rero ngiye kwakuraho kugira ngo tuhafage mu mutwe tutahareba. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka cyose nasubiramo, ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ay'umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Twasubiramo nanone, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye. Iri verse niko bigenze. Ndagarutse, ndahari n'umuntu wari umpamagaye kandi ndimo ndakoresha. Ibega mu kanogo mu mwihangarire. Kabiri sha. Akora inkange wakwereka imodoka yanjye ukuntu iba yanduye uyu munsi. Amazi yagenda yamanutse aruhutse baratsinze hafi. Okay, turatsinze komeza. Tugaruke, turimo turafata icyanditswe mu mutwe. Turimo turashyiramo icyanditswe, tuvanemo imibare n'amategeko n'ibindi bintu byari bimaze kuhigarurira. Tugiye gusesekamo icyanditswe n'amafoto ya coronavirus. N'amakuru ya coronavirus ave mu mutwe. Tugiye gushyiramo icyanditswe kiri mu Bafilipi. Coronavirus ave mu mutwe, bishyiramo icyanditswe. Tugiye gushyiramo icyanditswe kiri mu Bafilipi ibice 4:6. Rero twese twari tumaze kuhasoma, ndumva twahabumba, nanjye ntabwo ndimo mareba, kugira ngo tuhasubiremo noneho dukomeze. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ay'umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Kongere, ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye,
mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Sinzi niba hari umuntu ushaka kuvolunteeringa watubwira, njyewe nahavuga numva hamaze kuzamo. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Ndumva ndi sefu. Hari undi muntu ushaka gusharinga nawe yatusharinga, noneho tukabona gukomeza. Nta wundi muntu ushaka kugerageza? nagerageza. Yes, Ben. Nuko nimukagire ibyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ajye ari imitima yanyu muri Kristo Yesu. Kuba mbyisha aho hanyuma tu muted even unmute. Sorry. Narivuze ni wari ubikoze na hano hanyuma wongeyemo, ariko ubundi byari ibyo. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Rero ko nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Amen. Amen. Urakoze cyane Ben. Hari undi muntu ushaka kugerageza? Ndumva twakomeza rero. Ashobora ko abantu bose bamaze gufata mu mutwe ibi cyanditswe, atarafatorwa nabo baraza gukomeza, ariko turaza kongeraho ikindi nidusoza. Niyo mpamvu nashakaga ko buri wese agerageza. Kuri step yaherukaga icyo ni iya karindwi. Iya gatandatu yari muri Timoteyo wa 2:3-16 n'uwa 17. Aho muze kuhasoma, reka nayo kujyayo kubera ko twaba turimo turatinda cyane. Yesu ashimwe cyane. Intambwe ya 8 hari aho ejo twari tugeze. Ejo twari tumaze kubona, twasubije ibibazo by'ingenzi, twabonye impamvu ari iby'ingenzi cyane kugira umwanya wo kwihererana n'Imana, devotion time. Tubona ko ari ngombwa cyane. Twabonye kandi ko twibaje ikibazo kivuga ngo ni ryari, ni hehe wagirira uwo mwanya wo kwihererana n'Imana wawe. Tubona rero ko ubusanzwe abantu benshi bakunda, n'abantu benshi bavuze ngo ubusanzwe ni igihe cyiza cyane ni mu gitondo. Ni igihe cyiza cyane, twarabiganiriye, ndetse tubona n'ingero muri Bibiliya aho tubona abantu batandukanye bagiye bakunda gusenga no gukora n'ibindi bikorwa bikomeye byo kwizera bazindutse kare cyane mu gitondo. Twabonyemo urugero rwa Dawidi akora commitment akavuga ngo Mana, buri gitondo uzajya wumva ijwi ryanjye. Muri Zaburi ya 5:3. Dawidi hari n'ahandi agiye avuga mu gicuku n'ibindi. Yesu naho tubona ko mu gitondo yazindukaga kare cyane akajya gusenga, hanyuma abantu bakaza kumusangayo akabigisha, yaba ari mu rusengero cyangwa mu butayu. Hari n'abakunda gufata umwanya nimugoroba bitewe n'ubwoko bw'akazi umuntu ashobora kuba akora, bishobora kuba bitamworohera. Twarabivuzeho tuvuga ko byaba byiza buri wese ashyizeho commitment y'isaha yumva yazajya abyuka, cyangwa se ikindi gihe yasetinga ku
kugira ngo ajye agira uyu mwanya wo kwihererana n'Imana byibuze buri munsi. Ibi nibyo bizadufasha kubahiriza step ya gatandatu ivuga ku byanditswe byera n'iya karindwi ku gusenga muri iki gihe. Sinarimo mvuga samari ibyo twavuze ubushize, numva rero noneho twajya ku by'uyu munsi niba nta muntu ufite ikibazo ku byo twavuze ubushize bitari ibijyanye n'isezerano rishya n'irya kera, kuko byo twavuze ko tuzabishakira undi mwanya, ko twari tumaze kwiyoturuva ko mu by'ukuri bibaye ikibazo nyamukuru bigatuma tudeviya ijambo ku byo twigaga. Sinzi rero abantu imbogamizi bari bafite bagize nako zatumye batabasha kujoyininga on time, ko nahoze mvugana na perezida mu kanya Tofil ategereje ko isaha igera, rwose hashize nk'iminota nka saa 11:45 n'abandi ba Ernestine bagiye bambwira, sinzi rero uko byabagendekeye, ariko ni byiza ko dufite YouTube baza kubirebaho kugira ngo abahari dutangire, n'ubwo wenda byari kuba byiza twese tuhari dutangira. Noneho rero reka turebe ngo ibigomba kuba bikubiye mu gihe cy'umwiherero cyangwa se mu gihe cyo gusenga devotion, igihe cyo kwihererana n'Imana yawe ugomba gukoramo iki, wa mwanya wawubonye, igihe wakigomwe wanakiyemeje, noneho rero uri bukora iki. Cya mbere bavuze ngo prepare your heart, gutegura umutima wawe, gutegura umutima wawe. Murategura umutima we gute? Ese nihe myifatire wazana imbere y'Imana, attitude ukwiriye kugenda ufite imbere y'Imana ni iyihe? Ndumva rero twasoma ibyanditswe byera, nagira ngo nsabe umuntu ufite Bibiliya dusomere muri Zaburi 139 ku murongo wa 23 kugera ku 24. Turimo turareba attitude, imyifato cyangwa se imyifatire umuntu yagira igihe cyose agiye kuganira n'Imana. Ndirinda gukoresha ijambo ngo imbere y'Imana, kubera yuko imbere y'Imana ntago habaho Imana, ntago yijya imbere ngo nurangiza uveyo wongere ugende. Muko dusoma ibyanditswe byera batubwira yuko Imana yishimiye gutura muri twebwe kugira ngo tube insengero zayo. Ugomba kwizera rero ko ihari kandi ko kubw'umwuka wera ituye muri wowe, naho ugiye hose ugendana nayo. Waba ugiye mu rusengero uvuye mu rugo ntumva yuko uvuye hanze ukabuje imbere y'Imana, cyangwa wavuye muri salo ugiye gupfukama mu cyumba ngo wumve yuko ugiye uje imbere y'Imana. Ariko ntekereza ko iyo terimi ikoreshwa mu kumvikanisha ko aje gusabana n'Imana kurusha kumva ko bishatse kuvuga ko noneho atarari imbere y'Imana agiye kuza imbere y'Imana. So rero imyifatire wakwiye kuba ufite igihe urimo gusabana n'Imana mu buryo bwo kwihererana nayo ni iyihe? Hari umuntu watubwira? Hari umuntu wadusomera icyanditswe? Zaburi 139 umurongo wa 23 kugeza ku 24. Shyiraho mikoro usome nta kibazo. Amen. Abantu turi kumwe? Papa Nara wadusomera. Narimo gushaka uwo murongo uvuze. Zaburi 139. Umurongo 139 umurongo wa 23 n'uwa 24. Mana ndondora umenye umutima wanjye, mvugutira umenye ibyo ntekereza, urebe yuko hariho inzira y'ibibi indimo, ushorerere mu nzira y'iteka ryose. Amen. Akongera ukadusubiriramo? Nibaza ko nasomye. Ongera dusomere usubiremo. Mana ndondora umenye umutima wanjye,
mvugutira umenye ibyo ntekereza, urebe yuko hari inzira y'ibibi indimo, unshorerere mu nzira y'iteka ryose. Ambasoma mu Cyongereza ndahabonye. Aravuga ngo search me, O God, and know that my heart, no, search me, O God, and know my heart. Try me and know my anxieties. And see if there is any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Muri bisobanuro hasi by'amagambo bavuze ngo David invites God to continue searching his heart, to root out any unrighteousness, even when it is expressed against God's enemy. Dawidi yatumiraga Imana kugira ngo ize igenzura umutima we, irebe ibyo afite abitse mu bitekerezo no mu bitekerezo bye, kugira ngo niba harimo ikidatunganye Imana imufashe kugishyira ku murongo. So niyihe myifatire twiga tukwiriye kuba dufite igihe tugiye gusabana n'Imana muri uyu murongo? Ibitekerezo birafunguye. Reka n'undi muntu ufite indi version yayidusomera. Otherwise mutubwire icyo mutekereza kuri icyo cyanditswe. Yes, ashimwe. Amen. In the version Good News, the Good News Bible. Examine me, O God, and know my mind. Test me and discover my thoughts. Find out if there is any evil in me and guide me in the everlasting life. Sorry, in everlasting way. Bivuze nk'uko bavugaga mu Kinyarwanda. Kuri nge icyo numva the comment natanga ya mbere nuko iyo tugiye imbere y'Imana bikwiye ko tuyishyire, iyo turi mu gusenga biba bikwiye ko duha Imana gusarenda, twitanga imbere y'Uwiteka, tukayemera kwiturondora, kwidusuzuma. Ariko akenshi umuntu hari ubwo ajya imbere y'Imana afite checklist y'ibyo ashaka ko Imana isubiza gusa, ariko ugashaka kuyirinda imitima yacu, niko navuga. So ukwiye kuba open, able to open for God. Amen. Anundi ufite ikintu yatubwira twigira kuri uyu murongo? Iba aricyo nanjye numva nabivugaho. Ukurikije imirongo iri hejuru, uburyo uyu mugabo wanditse Zaburi yatangiye, yasaga naho we yiretse abwira Imana ngo Mana naba ari wowe ugenzura umenye. Ahera kuva kera nyirakimutwita ngira ngo agaragaza uburyo Imana yari imuzi kuva kera, agaragaza uburyo ingendo ze zose mbere y'uko azikora, ijambo mbere y'uko rigera mu kanwa ke Imana iba yabanje disconnected. Okay, wagarutse, komeza. Niganya abantu nkoresha mashine kandi ubundi kuri telefone ntibijya bintenguha gutya. Hanyuma rero Dawidi arangije abwira Imana ngo Mana ndondora umenye umutima wanjye, umvugutire umenye ibyo ntekereza. Yashakaga guha Imana ubuturo ku bitekerezo bye no mu mutima we,
kugira ngo inzira agenda cyangwa ibyo atekereza, ibyo agambirira gukora abimenyesha Imana mbere y'uko atera intambwe ajya kubikora. Hanyuma arangira arabwira ngo urebe yuko hariho inzira y'ibibi indimo, Imana nigera mu bitekerezo by'ikamuhoza rwose ibitari ibyerekeye ku Mana byose ikabivanamo. Nibaza ko yari amaze gusarendinga, amaze kwiha Imana wese, ahereye ku kuva Imana yaramurinze akiri mu nda ya mama we akiri urusoro. Arangije amaze kubitekerezaho byose, arebye urwo rugendo, abwira Imana ngo Mana isarenda, ibyanjye byose biyobore, ibyanjye byose ibitekerezo, ibyo ntekereza gukora, ibyo ngambirira. Niko ntekereza ko umutima Dawidi yari afite wari umutima wo guha Imana ikaze muri we, kugira ngo Imana ibe muri we kandi ibyo akora byose akereke Imana mbere y'uko atera intambwe abikora. Niko mbitekereza. Hello people. Hello. Hello, merci. Ngize ngo byongeye kuvaho none. Oya, turakumva rwose, nuko moderator tubona nawe kuri screen asa n'ahari mu mutengo, ariko sava aracyahari. Karibu Tofil. Bari tumuhaye ikaze. Ndi mukusaka yakoraho kamera kugira ngo abashe kutwumva neza. Murakoze. Network kamera na screen share biraremereye kuri network ufite. Nimwe mu mpamvu tumva bigenda bicika. Video nayikuyeho. Karibu rwose. Akora nanjye mbaza iminota mike, mbaze ngiye kudisconnectinga machine ishyireho telefone, kubera machine iri gukoresha internet ya telefone. Machine iri gukoresha internet ya telefone kandi byaba byiza kizo telefone. Amen. So reka dukomeze. Telefone ikora neza. Reka dukomeze. Twari turimo dusoma Zaburi 139 umurongo wa 23 no 24 twibaza ngo mbese n'iki kintu twigira muri uyu murongo kitwibwira inyifato cyangwa se attitude twakabaye tugira mu gihe tugiye gusabana n'Imana. Turi ku kibazo ntabwo gifite nimero, ariko ni page ya kabiri y'ibyejo twasomaga, avuga ngo nihe myifatire ukwiriye kuba ufite ibyigiye gusabana n'Imana. Your attitude. Kubera ko ijambo before cyangwa se imbere y'Imana mwabyumvise naryanze ko hari ibyo abantu bagira bifata imbere y'Imana bamenya ko bavuyeyo bakaba bayisize hahandi. Rero ntabwo ari yo niya Mana yo mu ihema ry'ibonaniro wagendaga ukava ukagaruka. Urere izaba mu mitima yacu, niyo mpamvu ntakoresheje iryo jambo. Ariko icyo twemo twigiramo ahangaha Ben yaramaze kuvuga n'abandi nuko iyo umuntu agiye imbere y'Imana cyangwa se arimo gusabana n'Imana agomba gufungura umutima we akemerera Imana ikamumurikira. Biriya bangwa Imana ni umucyo gusa, muri yo nta mwijima na mukeya ubamo, kandi ngo iba mu mucyo utegerwa. So iyo wegereye Imana umucyo wayo urakurasira. Iyo hari ikintu kitagenda neza mu buzima bwawe gikeneye gukosoka, yaba ari icyaha, yaba ari ikibuhemu, yaba ari ikindi kintu, ikintu rwose iyo wemereye Imana ukajya mu busabane nayo wemereye ko ufungura umutima wayo nk'uko Dawidi yabyanditse muri iyi Zaburi, aho dushoboye niba ya Dawidi, icyo gihe rwose ubasha gusabana n'Imana. Ni ya Dawidi iyi Zaburi. Nayo mvuga ko rero Dawidi yaranditse ngo search me O God, know my heart, try me, know my anxieties, if there is any wicked way in me and lead me in the way everlasting. Mu by'ukuri bimwe mu bintu bigoye kumva muri iki gihe, naho umuntu agira atya kiba nka telefone, yarangiza akajya gusenga akiyeza, yarangiza agataha. Ntabwo gihe ibyo bintu byumva, biranagoye kubisobanukirwa,
kandi umuntu akitwa ko afite ubusabane n'Imana, kasenga, kandi yarangiza ukabona mu by'ukuri ntabwo wumva uburyo ikintu avugana n'Imana iyo bahuye, kuko ubuzima abayeho consistently ni ubuzima bw'umuntu udakwiriye kuba afite aho ahurira n'Imana. Kimwe rero mu bintu bigora ni uko umuntu afunga umutima we akanga kwemerera Imana ngo Mana ndaje n'umutima wanjye, please ndakwinginze umurikishirize umucyo wawe kugira ngo amaso yanjye ahweze ndebe ubone nk'uko mbona, kandi niba hari n'ibintu bikwiriye bitagenda neza nabyo bigende neza. Sinzi naho undi muntu ushaka kugira icyo kivugaho iki cyanditswe bivuga ngo Mana, mu Kinyarwanda bavuze ngo ndondora umenye, kandi bavuga ngo shakisha, genzura umutima wanjye, search in my heart. Mu yindi version bavuze ngo examine, genzura umutima wanjye urebe ibitekerezo byanjye n'imyibwirire yanjye, nibona hari ikidatunganye unyobore mu nzira yawe. Ikindi niba ari icyo twafatamo cyangwa se niba muri umuntu ushaka kudisconnectinga ninde Desire umuntu witwa Tekino. Sorry, can you mute? Namuting. Murakoze. Icyo nashaka kuvuga ni iyi verse ya 24 ikurikiraho, iravuga ngo urebe yuko hari inzira y'ibibi ndimo, unshorereze mu nzira y'iteka yose. Ni ukuvuga ngo iyi verse ya 24 ni nkaho nayo isobanura neza iyi ngiyi. Murakoze. Ni icyo bisobanura gute? Ntabwo dusobanuriye uko bisobanura. Njye navugaga ko iyi verse ya 23 iravuga ngo Mana ndondora umenye umenye umutima wanjye, mvugutira umenye ibyo ntekereza. Ni ukuvuga ngo none iyi verse ya 4 iravuga ngo urebe yuko hari inzira y'ibibi indimo, kwiyexamina, tukegurira umutima Imana, tukumva ya conscience ryajwi ry'imbere ritubwira nk'example wari utubwiye, niba hari sanavapa ukabanza ukihana cyangwa se ukitunganya ukishyira ku murongo. Nurakoze cyane Desire. Nurakoze cyane. Hari undi ufite icyo avuga kuri iyi verse? hari extreme ebyiri. Ya mbere nayo imaze kuyivugaho ivuga ngo abantu bajya imbere bafata umwanya wo gusenga, ariko mu by'ukuri ntibemerere ko habaho gusabana hagati yabo n'Imana. Gusabana hagati y'umuntu n'Imana ntabwo ari ukujya imbere y'Imana urondora ibintu byose wumva wifuza ushaka kuyibwira, ahubwo ni no kuyemerera nayo ikakubwira, ndetse ikagenzura n'ibitekerezo byawe n'umutima wawe. Ndetse aho akenshi niho umuntu abasha kubonera ibintu bimwe na bimwe yakoze bidakwiriye cyangwa se abona akwiriye guhindura. Ushobora kuba ari ibyabaye byarangiye, ushobora kuba ari imbabazi agomba gusaba n'ibindi bitandukanye. Icyo gihe rero iyo ugiye gusenga ariko ntiwemerere Imana icyo kintu, uragenda nyine ukagaruka ukabibuka ko wavuye gusenga, ariko mu by'ukuri uvuye kwivida ibyo wumva gushaka kubwira Imana wabiyibwiye, ntabwo wigeze usenga. Rero nicyo navugaga yuko iyo extreme ari mbi. Indi extreme ihari ni ukumva yuko igihe cyose abantu bagiye gusenga baba bafite ibyaha bagomba kubanza kwatura mbere yuko basenga. Muribuka mu materaniro tujya tugira, nigeze kubasharinga hano, hari umuntu ugeze kumbwira ngo ntakazagaruka mu materaniro yacu ngo kubera ko ngo dukora amateraniro ngo arimo ibyaha, ngo abantu ngo bajye biyeza, ndetse ngo abantu ngo iyo batangiye amateraniro ngo batangira batiyejeje, ngo bigatuma ngo tugira amateraniro ngo arimo ibyaha, ngo kandi Imana ngo ntabwo ibikunda,
ndetse ngo yaramubujije ngo ntazanagarukemo. So kuva icyo gihe, kuva amateraniro yabo aho y'aha ngaha, ntabwo ndigira nta umwanya wo kwiyeza no kwatura ibyaha, kuko iyo tubonye ibyanditswe byera gihari. Ben, ushaka kuvuga? Yamanitse ukuboko. Yarangije kuvuga nuko ahubwo ushaka kuvuga? Karibu Deze. oya natsinze hari aho udashoje, hari aho utakumvisha. Yego. wahise uvaho utarasoza uvuga uti umuntu wakubwiraga ko amateraniro yacu arimo ibyaha bimeze bite kugira ngo twihane. Mbere icya mbere impamvu numvaga ko ibyo bintu atari Imana yabimutumye, iyo dukurikije ibyanditswe byera ntabwo nego nyine ndakomeje, reka ndimo ndavuga extreme ebyiri zitandukanye. Extreme ya mbere naho umuntu ajya imbere y'Imana afite ikintu Imana yakabaye yamubwiye aho agomba kuvanaho cyangwa gukosora, ikaba Imana nta kintu yigeze ibivugaho. Hari rwose abantu baba mu byaha bakanasenga nawe igiye kuvuga ngo bagasabana n'Imana, ariko barasenga nubwo nta busabane bwabo n'Imana buba buhari. Hari abandi rero nabo bumva yuko igihe cyose abantu bagiye guterana hagomba kuba harimo ibyaha abantu bagomba kubanza kwatura. Sinumva ukuntu Bibiliya iravuga muri Yohana wa mbere igice cya 19 ngo mpereye ku 8 ndavuga ngo nituvuga yuko ari nta cyaha dufite tuba tuyise umubeshyi, ariko nitwatura ibyaha byacu niyo kwizerwa kandi kiranukira kutubabarira ibyaha byacu no gukiranirwa kose. Icyo gihe icyanditswe kitubwira ko iyo umuntu yakoze icyaha, who is that? Iyo umuntu yakoze icyaha kugira ngo Imana imubabarire, nta kintu na kimwe bimusaba, nta mafaranga, nta nkoni. Mujya mubona mu misigiti ukuntu bakubita abantu, nta kintu na gitoya cy'ikiguzi kindi Imana isaba umuntu wakoze icyaha kugira ngo akunde abone imbabazi. Requirement yarayoroheje cyane, ivuga ngo ni ukwemera icyo cyaha, confessing, homologia, ukacyatura. Iyo birangiye, Imana yacu niyo kwizerwa kandi kiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose. Ugomba kwizera ko wababariwe, ibisigaye no kwizera. Hari abantu rero iyo principe sinumva uburyo umuntu akorera icyaha i Nyamirambo agafata moto cyangwa imodokari akaza Sonatube kugira ngo aze kukihanira mu rugo hano. Ese kuva hano mu rugo icya mbere ntabwo ari hasanze Imana, nta wundi mugisha uhari, ntabwo ari ubutaka butagatifu. Bibiliya itubwira ko as long as menye ko hari ikintu kibi wakoze, ako kanya ugomba kucyatura. Uwo niwo muco tugwiriye kwiga. Niba hari ikintu kibi wumva, ushobora no kuba omission, kuba utakoze ikintu wari ukwiriye gukora. Imana ishobora no kubwira ati genda ubwirize uriya muntu, ukagenda ukamwicara iruhande, ndamubwira tugeze hariya, ndamutangira kumuganiriza turenze ririya korosi, mu kanya akabavuyemo. Mwuka wera ukumva umutima wawe urababaye, ukumva Mwuka wera afite icyo ako kanya. Ntabwo bisaba ngo uzagere mu rugo ngo uze gupfuka musenge ngo uvuge ngo Mana urumva ngo mbabarire. No, immediately ako kanya ubwite Mwuka wera, I'm sorry, I know I have offended you, mfasha kugira ngo ntongere. Bikaba birarangiye. Icyo cyanditswe nicyo bitubwira. Hano arabwira mu bice bibiri muri iki gitabo, mu bice bibiri ahageze arabwira ngo narabandikiye ngo mudakora icyaha, ngo ariko ntihagire ukora icyaha, ngo dufite umurengezi ukiranuka ari we Yesu Kristo. Rero nta buryo bigeze batubona mu isezerano rishyashya aho abantu bakora ibyaha bakazagera mu materaniro kugira ngo bajye kubyaturirayo. Ntabwo mbyumva. Nta mpamvu umuntu ashobora gukora icyaha akakimarana iminota 10, 20, 30, isaha igashira.
hari umugabo umwe niwe ujya ukunda kuvuga ngo mbese iyo urimo uragenda ngo ibuye rikinjira mu rukweto rwawe ngo bigenze ute, wavuga ngo reka ngende ngo ningera mu rugo maze kuruhuka ndaza kurikuramo, ugakomeza kugenda urishindagiraho rikurya. Ako kanya ukimara kumva ko ryinjiye mu rukweto rwose urunama ukarikuramo, warangiza ugakomeza urugendo. Ibyo rero niko bimeze Liliose, nta kibazo. Nicyo rero niyo mpamvu uwo muhango utari bibilike, nta nabwo tuwubona rwose mu isezerano rishasha n'ahantu na hato. Icyakoze kera kubera ko kugira ngo umuntu ababarirwe agomba kuba yageze imbere y'umutambyi yajyaniyeyo n'igitambo, ntabwo umuntu yababarirwaga aho abonye hose, yangwa mu rugo cyangwa se mu nzira cyangwa hehe, byamusabaga ko ajya ku ihema ry'ibonaniro akabonana n'umutambyi agatamba n'igitambo akabona imbabazi. Ariko rero igitambo cyaratanzwe, umutambyi ari mu mutima wawe. Twarabisomye mu Befeso ibice 16 ngo hariho Imana imwe ituye muri twebwe twese, niho ituye, nibwo buturo bwayo. Ntiyashimye ijuru n'isi, yaravuze ngo ijuru n'intebe yayo, isi nakabaho k'ibirenge, ngo nta nzu mwayubakira, ahubwo Imana yashimye umubiri rero natwe nimwe yaje gutura muri twebwe. Nta mpamvu rero icyo rero Ernest yaravuze ngo ntabwo nyivuzeho, nicyo nashaka kukivugaho. Tugendere muri limite z'ijambo ry'Imana, ibyo rivuga bari byo tuvuga, ibyo ritavuga tubyihorere. So rero nicyo ngicyo nari mvuzeho, yuko attitude ya mbere ni ukwemerera Imana agafungura umutima wawe. Ikindi cya kabiri cyatumye n'iyo pratique tutanayigira, nuko iyo tugeze ahangaha, wenda iyo twateranye ariko na mukanya tumaze gusenga, ngo akenshi buri wese arisengera. Senga, isengere, sabane n'Imana mu mutima wawe. Cyagiye rero mba ndimo ndasenga ntubuze icyo naganiriye n'Imana, ahari wenda birashoboka ko hari n'icyo ntigeze ndeyariza, I have not realized. Noneho naza hano naba ndi mu gusenga, yaba ndi mu rugo, yaba ndi mu cyumba, yaba ndi mu materaniro, nkumva hari ikintu Umwuka Wera ambwiye gikwiriye gutungana mu buryo iri jambo rivuga. Icyo gihe nabwo ndi mu nsenga, ntagumye mwese muceceke mbabwire ngo uko mundeba ahangaha nzanye n'umumotari anca 500, ngo ndamubwira ngo wasanga bantwarira 300, kandi mu by'ukuri no kubesha nta muntu urayantwarira, none nakoze icyaha cyo kubesha, ngiye gupfukama hagati mu nsengero. Iyo requirement ntabwo iri muri Bibiliya. Ni urugero ntanze rw'ikintu ushobora kwibuka urimo gusenga. Umwuka Wera bikubwiye immediate uri mu gitungira uti Lord I'm sorry. Kwanza ukimara kubivuga kuri moto uzumva inzogera ivuze mu mutwe wawe, wumva no mu bwonko bwawe hose rirukanze, wumva ahubwo wanamusaba imbabazi. How can you do that? So rero ntabwo ntekereza rero kuri butegereze ngo uzagera ahangaha ngo twese duceceke zo kutubwira. Oya, ibyo bintu ntabwo biri biblike. Ni nayo mpamvu nyine nari mvuze ko uyu murongo w'139 Zaburi 139 twasomaga ntabwo itujyana muri uwo murongo. Izo extreme zombi rero tugomba kuzirinda, extreme zo kuba abanyedini bo kumva yuko igihe cyose kugira ngo Imana ikubabarire ugomba kuba byaturiye ahantu hanaha, abantu bakasenga ukanabibabwira, cyangwa se kumva yuko ugomba kujya gusenga imbere y'Imana ntiwite ku mutima wawe no gutekereza ko Imana yakumurikira ahari kugira ngo ubuzima bwawe bw'improve. Kuko impamvu tuba dusenga, zimwe mu mpamvu zabyo ni ukugira ngo twimprove our spiritual life. Ntabwo rero wakwimprove spiritual life hanyuma ukaba utemerera gufungura Imana mu mutima wawe. Mfite ubuhamya bwinshi bujyanye n'ibi bintu rwose bene data, byo gusenga umuntu atatunganyije umutima we. Undi muntu twayaga dukorana veye imyaka myinshi, twarasenganaga tugakorana veye, tugakorana niba tureni, naho namumenyeye aba n'inshuti yanjye. Yarazindukaga twararanaga amajoro. Umunsi umwe rero avuye muri veye akubita umugore we rwose, aramunegekaza, aramwirukana mu gicuku saa 7 z'ijoro. Umugore ajya gucumbika mu rusengero. Nza kumenya ko abandi baturanyi bari baturanye, bamwe twarasenganaga, bamenye ko yari yaramumugaje, yaramukubise neza. Umugore yaragize, ari umugore we twarasenganaga, ari umugabo twarasenganaga. Umwe yabaga yasibye, undi yarazaga akavuga ati undi yasigaranye umwana. So maze kumenya ubuzima umugabo yari abayeho, twabanaga no muri serire, kandi iyo serire yabagaho nari ntuye, yaberagaho nari ntuye. Harantangaje rwose ko twasenganaga ijoro ryose,
umuntu abayeho iyo lifestyle ntabwo muvuga ngo ni ikintu cyamumanukiye. Ibyo bintu yabihuzaga gute no gusenga? Menya yuko hari igihe umuntu ajya gusenga mu rusengero uvuga ati Imana urabona ibibazo mfite ABCD kugera kuri Z, none umfashe rwose, nari nubikora nzagushima nicaye muri kaburimbo nzigaraguramo kabiri, agakubitaho imihigo, yarangiza agataha ati mvuye mu masengesho. Iyo attitude rero y'umurongo wa mbere ni ngombwa cyane. Sorry ndavuze ibintu byinshi ariko n'ibyo numvaga ntekereza. Hari undi muntu ufite ikindi kintu yatwungura cyangwa se imva cy'ingenzi kijyanye n'inyifato iri muri Zaburi 139 yadusharinga? Hari umuntu wazamuye ikiganza? Hari aho ushaka kugira ngo nibura udufashe gusobanukirwa buriya aho dukoraho principe zigiye ziyubaka mu buzima bwacu rimwe na rimwe bitewe n'imyaka twagiye tubyigishwa, byaba biri byo cyangwa bitari byo. Nk'urwo rugero rw'umumotari wari uvuze, ushobora kuba wenda munahura buri munsi ukavuga uti Mana mbabarira, ese ni ngombwa ko ugenda umubwira uti umusabe imbabazi cyangwa se no ku zindi kesi? Hari aho numva bamwe bavuga ngo urugero nangiye gutanga reka ndwihorere ariko ni urugero ushobora gukorera ikosa umuntu, ni ngombwa ngo ugende, ushobora kwiyunga n'Imana, ni nabwo ugende kumureba umubwira uti burya nibyo kwibafugana, ni ngombwa mu buzima bwacu bwa gikristo. Ernest rero tujyanye muri step ya kabiri yivuga no kwatura ibyaha. Bijyanye no kwatura ibyaha hariho n'ikindi cyanditswe twarebye muri Yakobo kivuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu kugira ngo mukire cyangwa mukizwe. Twarabisobanuyeho kuri step ya kabiri, wenda sinabonera igisubizo kibikombininga, ariko nuko hari igihe biba ngombwa yuko umuntu koko icyaha yakoze biba ngombwa ko usibye kuvuga ngo ariyunga n'Imana, agomba no gutera intambwe agasaba abo cyagiriyeho ingaruka imbabazi, ndetse ingaruka zaho zagize no kuri community akaba nayo yayisaba imbabazi. Ibyo rero ni ikintu umwuka wera agukombininga, akwigisha, akagukombisinga, akakubwira ati iki kintu kiragoye. Cya kabiri twabonye muri step ya gatatu ni uko umutima wawe ntabwo ubohoka. Ijambo bavuga ngo mukire mu Bahebura muri Yakobo ntabwo bavuga mukire ya salvation, bavuga so that you may be healed. Ngo mukire pour que vous soyez guéri. Guérizo rero ni ugukira ko mu mutima, no kubohoka ko mu mutima wawe. Iyo wumva utabohotse mu mutima wawe, no kwegera mugenzi wawe ukamubwira uti mwene data unsengere, mfite ikibazo iki n'iki, nagira ngo ndikubwire umfashe tugisengere bijyanye n'ubuzima bwanjye cyangwa n'ibyaha cyangwa n'ibindi. So mugenzi wawe akagusengera cyangwa se umushumba wawe cyangwa se ibindi. Nta mategeko rero dufite yanditse ngo bene iki cyaha ngo kimeze gutya ngo ni inyongobeza bugingo, ngo bene iki ngiki cyo ngo si nk'ibisanzwe, n'ibindi abantu wenda bagenda bashyiraho za polemique zitandukanye. Twarabibonye muri step ya kabiri, abantu twari kumwe bose barabyibuka ko twacukumbuye iki kintu tukakimaraho iminsi. Twasanze nta hantu muri Bibiliya havuga ikintu nk'umugenzo, cyane ko amategeko y'Imana yanditse mu mitima yacu. Umwuka wera nusabana nawe ashobora kuzakubwira kujya gusaba n'imbabazi n'umuntu we utatekereza ko wari ukwiye kuzimusaba. Hanswe rero umuntu noneho wahemukiye, nk'ubu ngubu ugatwara telefone yanjye, warangiza nkasigara ndira nabuze umuntu wanyibiye telefone, ukayikubita mu mufuka, waheze ukajya kwiyeza. Si koko kwiyeza? Imana niba koko yakumva isengesho ryawe, igisubizo cya mbere yariha yakubwira ngo iyo telefone genda isubize yive, umubwire ngo amusore telefone yawe niyo ngene nayo twaye dore ngiye. Ntakumbwira ngo wagiye ngo ibyawe n'Imana nimwe mu byimenyera gusa, kandi wampemukiye, ndimo natakira Imana, amarira yanjye arayigeraho. Wowe si ibyawe n'Imana nimwe mu byimenyera gute kandi byahemukiye nanjye byangizeho ingaruka? Icyo kintu rero sinsubiye muri step ya kabiri yose, ariko we have to be careful, kuko umwuka wera ntabwo arya ruswa, ntabwo ari unfair, ntabwo umutima wawe uzabohoka rwose utarakora igikwiriye gukorwa. Yesu we yabigize na ntuza aravuga ngo nujya no gutanga ituro ryawe
uzagenda usobanza usubize iyo telefone unamwiye usaba imbabazi. So that's niko nabyumvishije. Niba hari undi ubyumva ukundi adusharinga. nawe ndashimira uyu muntu ufite marafone rwose warakoze guteza imbere uruganda rwo mu gihugu cyacu. N'ubwa mbere mbonye umuntu uyifite, najyaga mbabona kuri televiziyo turabiganiraho nyuma. So kadusome indi nyifato ya kabiri, attitude ya kabiri tugomba kugira mu gihe turi muri wa mwanya wacu wo gusabana n'Imana. Zaburi 119 umurongo wa 18. Hagire hadusomera neto niba gifite Bibiliya cyangwa se undi yahadusomera Zaburi 119 umurongo wa 18. Arabari cumi n'icyenda umurongo wa 18. umurongo wa 18 aravuga ngo uhwejesha amaso yanjye kugira ngo ndebe ibitangaza byo mu mategeko yawe. Anyumvishe ra? yego Uhwejesha turakumva. Hwejesha aravuga ngo amaso yanjye kugira ngo ndebe ibitangaza byo mu mategeko yawe. Amen. 19:18 hwejesha amaso yanjye kugira ngo ndebe ibitangaza byo mu maso yawe. Hagire dusomera mu zindi ndimi twumve, Cyongereza, Igifaransa, verisiyo zitandukanye twumve icyo rishatse kuvuga. Yasashemwe. Amen. Mu Cyongereza Bible. Open my eyes so that I may see the wonderful truth in your law. Asubiramo gato Ben, ntago. Amen. Open my eyes so that I may see the wonderful truth in your law. Humura amaso yanjye cyangwa se fungura cyangwa se hwejesha, no kuhwejesha bwo no kurushaho kubonesha amaso yanjye, uyafungure kugira ngo mbone ukuri gutangaje kuri mu ijambo ryawe. Niba ngerageje gusemura neza uko iyo verisiyo yabivuze. Noneho mu Gifaransa mu Gifaransa yego Perezida urahari? Perezida ko tutakumva. Okay. Ngo ouvre mes yeux pour que je contemple les merveilles de ta loi. Contemple. Ago muri kunyu. Ndimo ndakumva none. Ouvre mes yeux. Ouvre mes yeux pour que je contemple les merveilles de ta loi. Simba ko none wajemo kandi fungura amaso yanjye kugira ngo contemplation no ku contemple nikira ni nko kujya kwinjoyinga, ni nko kwinjoyinga nyine ibintu uri mureba
akenshi abantu bakundaga kera kujya gukontampurana natire, kujya muri jaride akareba ibiti, akareba indabo, akabyitegereza, akamedita, ngo kugira ngo ndebe ibitangaza biri mu ijambo ryawe. So ndumva rero nacyo ari attitude yindi batubwiye muri ibi byanditswe, ko tugomba gusabana n'Imana muri wa mwanya wo kwirana nayo, tugomba kuyibwira igafungura amaso yacu cyangwa se igahojesha amaso yacu. Pawulo abyandikira Abefeso yavuze ngo ni amaso y'imitima yanyu, kuko cyane cyane y'umubiri yo abasanzwe areba, kugira ngo ahumuke, ahweze, tubashe guhishurirwa ijambo ry'Imana. Sinzi niba n'undi muntu ufite ukundi kuntu abitekereza, abona iki cyanditswe kidufasha nk'imwe muri attitude tugomba kuba dufite iyo tugiye gusabana n'Imana. icyo nakongeraho, sinzi niba mumpaye akanya. Yego. Ijambo Yesu yavuze ngo nzabejesha ukuri n'iryo jambo ryanjye. Muri iyo sansi niba ntibeshye, buriya iyo uri imbere y'Imana usoma ijambo ry'Imana usabana nawe ubwayo, buriya hari igihe twibeshye ngo kubera ko twatuje akanwa kacu ngo Mana mbabarira, ngo nibwo byonyine guca wa mutima wo guca bugufi, kuko definition yo gusaba imbabazi byonyine ya repent, iyo usomye mu ndimi zindi bavuga turning, guhindukira. Byonyine iyo Imana imaze kubona ko ufite icyo kintu cyo guhindukira, irakubabarira automatically, kuko ushobora no kuvuga uti Imana mbabarira kwiba, kandi umutima wawe uzi ngo ejo nzajyayo. Ako kantu ntabwo uragaca. Simpamya icyo ngicyo ntabwo ari repent, ni vya confession yo ku mutima gusa. So icyo numva nahuza n'iryo jambo, nubwo nagiye kubera connection mvaho, sinzi niba nagiye worusije, ariko icyo navuga nuko byonyine iyo turi imbere y'Imana dufite umutima uciye bugufi, dufite umutima ushaka Imana, byonyine bidufasha kwezwa, bidufasha kubabarirwa, twabivuga tutabivuga, kuko icyo Imana ireba ni mu mutima. Merci. Hari ikintu nge numvishe neza, wakwihana uzi neza ejo ko uri bubisubiremo. Hari ukuntu, reka nk'urugero, ushobora kugenda ukajya mu bantu ugakonfesinga, ukavuga uti Imana mbabarira ubusambanyi, kandi uzi neza indaya musambana aho iri, uzi ngo ntabashyiraho mekanizme zo gutandukana aho hantu, ukavuga uti dasi gusa kubera twebwe twari itorero twakuriyemo, sinshaka kurivuga, warageraga bakanakuvuga ngo barakurondora, ukaba wagendera kuri icyo, ariko uzi neza ngo ntabwo wataninze. Ushobora no kwihana nta yindi pressure ihari, ushobora no kwihana uri no mu rugo ukavuga uti ariko ibi bintu ntabwo ndashaka kubireka, ugashyiraho mekanizme zituma utandukana n'iyo nzira. Nicyo nasobanuraga, ariko ni kenshi wowe ntabwo wabimenya, kuko ngira ngo utawutegeka uhaba, uratsinze warabizi cyane, ukajya imbere y'abantu ukavuga uti Imana mbabarire kubeshya, Imana mbabarire, ukarondora usa naho uburokora gusa, ariko nta kintu cya repentance wagize muri wowe. Nicyo nasobanuraga. Ndabizi cyane nk'umukozi. Urabizi kuko aho hantu twarahabanye. Icyo navugaga aho hantu tujya tubiganiraho, twarahabanye. Aho umuntu wavuga iki? Ernest yarasubiye inyuma ho gatoya, icyo twari twigeze gusoma mu kanya, ariko ntacyo bitwaye. Yarasubiye muri 19:23 kugera kuri 24. Ariko mu by'ukuri nubwo umuntu ashobora kuvuga ibintu atabikuye ku mutima, ariko mu gihe cyose ubikuye ku mutima, ni byiza ko ubyatura, ubivuga. Ni ngombwa kubivuga, kuko niko nyine ijambo ry'Imana ritubwira. Rero ndumva twareka gushyiramo logique nyinshi, tukagenda uko ijambo ritubwira, kuko akanwa ni ngombwa ko gabikora. Niba wumva hari ikintu, kuko confessinga no kwihana ni ibintu bitandukanye. Iyo umwuka yarakubwiye kuri umunyabyaha, urihana, ukemera kuri umunyabyaha, ukariyarezinga ubunyabyaha bwawe, ukanakomitinga guhindukira. Ibyo ngibyo turabikora, ariko nanone iyo tumaze kubikora, birashoboka yuko still ushaka gukora ikindi kintu kidatunganye, hanyuma icyo kintu kikanduza umutima wawe, ndetse kikanabangamira ubusabane bwawe n'Imana.
so once you know ukakimenya Imana ikubwiye iki kintu nk'uko raka kwirondora akakwereka ABCD iki n'iki ntabwo ukwiriye kukigira ukabyemera ugasaba imbabazi ugakonfesinga ni byiza kandi ukwiriye kubikora ubivanye ku mutima kuko biba bikubabaje rero kuba Bibiliya yaravuze ngo tubivuge nuko Imana ishaka ko tubiyibwira ntabwo twavuga ngo logique nuko Imana ireba umutima gusa logique yo kureba umutima gusa nitwe tubyitekerereza yego ireba umutima ariko kandi niba yaravuze ngo tubivuge ni ngombwa ko tubivuga ni ngombwa ko tubibwira twebwira Mana iki nkuko wakimpishuriye I'm sorry ni icyo kintu nicyo nani nshatse kongeraho gusa so kuri iri jambo twe tumaze gusoma mu kanya ryo ryatwibwiriraga yuko iyo ugiye gusenga saba Imana kugira ngo iguhumure amaso y'umutima wawe ahweze kugira ngo ubashe gusabana nayo mu ijambo ry'Imana ubashe kubona ukuri kwayo n'ihishurirwa riri mu ijambo ry'Imana nicyo numvaga Dawidi niba ari Dawidi wanditse iyi Zaburi 119 ntabwo bigaragaza umuntu wayanditse ariko yibanziriza nayo ntabwo bigaragara ariko iyi Zaburi 119 kitubwira ndumva ari icyo ngicyo kijyanye no guhumuka amaso kugira ngo tubone ubwiza bw'Imana buri mu ijambo ryayo hari umuntu ushaka kuvuga Zaburi ya 5 umurongo wa 3 twari twayisomye n'ubundi ariko nta kibazo umuntu yayisubiramo twayisomaga tureba ibijyanye n'igihe ariko hari ya 4 dusomere Zaburi ya 5 umurongo wa 3 kuko turasoma no wa 4 kuko hari igihe usanga verse zitandukanye mu Kinyarwanda no mu Cyongereza Zaburi 5 umurongo wa 3 Ntawahabonye nsome Zaburi bice 5 umurongo wa 3 Zaburi bice 5 umurongo wa 3 haravuga ngo Mwami wanjye Mana yanjye cyariza ugutwi ijwi ryanjye gutakira ko ari wowe nsenga amen Mana yanjye Mwami wanjye cyariza ugutwi ijwi ryanjye ngutakira kuko ari wowe nsenga Icyongereza havuga iki Hagira udusomera Zaburi ya 5 umurongo wa 3 mu Cyongereza cyangwa mu Gifaransa n'urundi rurimi rwose ruri hafi avuga My voice shall you hear in the morning, O Lord. In the morning I will direct my prayer into you and will look up. Taho? Yes, umurongo wa 3 ni usomye? Okay. My voice shall hear in the morning. You shall hear in the morning, O Lord. In the morning I will direct it to you and I will look up. So nukuvuga ngo rero urumva yuko umurongo mu Kinyarwanda n'umurongo wa 4 ntago ari wa 3. Numvaga harimo gutandukana. Umurongo wa 4 mu Kinyarwanda
Uwiteka mu gitondo uzajya wumva ijwi ryanjye, mu gitondo nzajya nerekeza gusenga kwanjye kuri wowe, mbe maso ntegereje. So ni iki twigira muri iyi murongo rero wa gatatu wa Zaburi ya 5:3 dukwiriye kwigiraho mu bihe byacu dusenga dusabana n'Imana? Nkifite ijambo reka ngire icyo mvuga. Icya mbere ni uko umuntu atagomba kwiriza umunsi atagiye imbere y'Imana ngo ashyire umutima we imbere y'Imana, kuko iyo haciyeho umunsi umwe ibiri hari ikintu gikomeye uba uhombye. Ariko nanone cyane cyane byaba byiza bikozwe mu gitondo nk'uko mu minsi ishize twabibonye. Bituma umuntu aba maso, ahora aba maso. Kugira ngo kuba maso nabyo ni indi topic ndende, ariko birafasha. Ariko icyo wenda muri make ni uko umuntu atakwiriza umunsi atagiye imbere y'Imana. Abasilamu murabizi ko bagira iminsi 5 ku munsi. Sinzi ko bayubahiriza, ko bashobora no kuyubahiriza kuko bo sinzi imbaraga zibagenga, ariko twebwe abakristo usanga bitugora. So rero numva yewe twabigira nk'umuhigo, bikaba nk'umuhigo wa buri muntu. Hari ukuntu bihindura mu buzima bw'umuntu. Buri munsi uvuze uti haba mu gitondo haba ari, ariko ntibwire udashatse umwanya, niba ari iminota 10-15 upfukama imbere y'Imana, ujya imbere yayo. Merci. Hari undi ufite icyo avuga? Hari undi? Dusomye uyu murongo uvuga ngo mu gitondo uzajya wumva gusenga kwanjye, nzajya nerekeza gusenga kwanjye kuri wowe, nzajya mba maso ntegereje. Turimo turareba attitude dukwiriye kuba dufite mu gihe turimo dusenga. Hari icyo Ernest yaravuze. Se niba numva nta kindi twarenzaho twakomeza tukareba n'ikindi cyanditswe. Nshaka kugira icyo avuga arashyiraho mikoro hanyuma atubwire. Twasoma nanone Abaheburayo ibice 4:16. Abaheburayo ibice 4:16. Kuhagira mbere dusomere. Haravuga ibice 4 ku murongo wa 6, haravuga ngo nuko rero ubwo bisigariye bamwe kubwinjiramo, ba bandi ba kera bumvise ubutumwa bwiza bakaba barabujijwe kubwinjiramo no kutumvira. Siko havuga? Saha 4:6 Abaheburayo. Halo? Turakumva Ernest, ongera hadusubiriremo twumve. Nuko rero ubwo bisigariye bamwe kubwinjiramo, ba bandi ba kera bumvise ubutumwa bwiza bakaba barabujijwe kubwinjiramo no kutumvira. 7 bavuga ngo Imana yongera gutoranya umunsi ari wo uyu munsi, ivugira mu kanwa ka Dawidi nubwo hashize igihe kirekire cyane. Ya magambo yamaze kuvugwa haruguru ngo uyu munsi nimwumva ijwi ryayo ntimwinangire imitima. Wahereye ku murongo wa 5 ko numva ariho turi bugire sanse y'ibyo bavuga. 5 haravuga ngo kandi nanone ngo ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye. Guhera kuri 4 wenda bijyanye neza. Haravuga ngo kuko ariho aho yavuze iby'umunsi wa 7 iti Imana yaruhutse imirimo yayo yose ku munsi wa 7, kandi nanone ngo ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye. Nuko rero 6, nuko rero ubwo bisigariye bamwe kubwinjiramo, ba bandi ba kera bumvise ubutumwa bwiza bakaba barabujijwe kubwinjiramo no kutumvira. So ni attitude aha hantu byatwigisha dukwiriye kuba dufite mu gihe turimo dusenga cyangwa se dusabana n'Imana.
ndumva bacecetse ariko yewe nkurikije uko nahavuga kuko ni byasaba kumva context muri rusange kuko iravuga ku bijyanye n'uburuhukiro kandi ubwo buruhukiro iyo urebye usanga yaragarukaga ku isabato kuko benshi bumvaga ko isabato ariho baruhuka ariko ugasanga bararuhuka ku mubiri ariko ku mutima barushye. Niyo mpamvu rero Yesu yavuze ngo nimuze abarushye n'abaremerewe musange ndabaruhura. So bishatse kuvuga ngo iyo tugiye imbere y'Imana tuba tujyanye imitwaro yacu, tuba tujyanye imvune zacu zo mu mutima, hanyuma we akaduhindukira uburuhukiro buri uko dusenze. Hari undi ufite ikindi? Ndumva ibyo Ernest arimo avuga nibyo koko. Hari uburuhukiro bwa mbere tubona iyo twakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo. Ubwo ni uburuhukiro buri rusange, buri objective, twese abizera twaboneye muri Kristo Yesu. Ko twagiyeyo twari turushye, twari turemerewe, twari dufite imvune mu mitima, ibyo Umwuka Wera yari yaramuvuzeho muri Yesaya. Twese araturuhura, aduha uburuhukiro mu mutima we, arangije nawe atubera n'uburuhukiro mu mitima yacu, twavuze ngo nzabera uburuhukiro mu mitima yanyu. Ariko nanone no mu buryo buri experiential cyangwa se mu mibereho yacu umunsi ku munsi, ubwo buruhukiro twakiriye ubwo twakizwaga tugenda buduhindukira ubuzima mu mibereho yacu ya buri munsi, tukabwe experiencinga nk'aho ari uburuhukiro bushyashya bitewe n'ibihe runaka tuba turimo. Atari uko ari bwa bundi buhora bwisubiramo, ahubwo ari uko tugenda tubwe experiencinga uko bwije n'uko bukeye, noneho bikaba subjective. So ndumva iki gice cya mbere bisha abantu bifashe. Aka gace ka mbere twarimo turebaho kavugaga ngo ni izihe attitude dukwiriye kuba dufite igihe tugiye muri wa mwanya wacu wo gusabana n'Imana, kuko title y'uyu munsi yavuga ngo mbese ni iki dukwiriye gukora muri wa mwanya twavuze tugomba gusetingaho gusabana n'Imana buri munsi. Hari uko tugomba gufungurira Imana imitima yacu kugira ngo umucyo wayo utumurikire, kandi niba hari n'ibyo dukwiriye gukosora nabyo tubibone, tubikosore kugira ngo twimprovinge mu mibereho yacu y'ubuzima bw'umwuka. Kabibonye muri Zaburi 139:23-24. Tubona kandi ko dukwiriye no gusaba no kuba twiteguye kugira ngo Imana iduhumure amaso mu gihe twiga ijambo ryayo, nanone tuze kubona cyangwa se guhishurirwa ukuri kw'ijambo ry'Imana ndetse n'ibindi byinshi bitangaje biri mu ijambo ry'Imana. Tubona ni Zaburi ya 5 ku murongo wa 3 yavugaga ko azajya buri gitondo asenga kandi akaba maso. Hari umuntu urimo uvuga? Uyu muntu wagaragaza sinzi uwo ari we, ariko ndimo ndagerageza kumumyutinga nuko byanze. Dusoreje hano ku Baheburayo. None rero dukomeze, barimo baratubwira ngo kwiga ijambo ry'Imana. Kwiga ijambo ry'Imana, study the word of God. Kwiga ijambo ry'Imana bitandukanye no gusoma ijambo ry'Imana. Ibyo ntabwo mbisomye ariko nibyo nivugiye. Reka dusome ibyo banditse hano muri imfashanyigisho. Dusome Yohana ibice 5:39. Ubwo dufashe topic ibyo gutegura umutima wawe mu gihe ugiye gusabana n'Imana, twabibonye, na attitude ugomba kuba ufite mu gihe ugiye muri wa mwanya wawe wo gusabana n'Imana. So twasoma noneho Yohana ibice 5:39. Yohana 5:39. Haravuga ngo murondora mu byanditswe kuko mwibagirwa ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho, kandi ari byo bimpamye. Mwibagirwa? Murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo
arimo mufite ubugingo buhoraho kandi ari byo bimpamya. Sorry nari nakoresheje arafite mu rundi rurimi ngo twumve. Unsomere urundi rurimi urufite. Ururimi rumenyekana. Mu Cyongereza haravuga ngo you study the scriptures diligently because you think that in them you have eternal life. Wadusubiriramo? Sorry. You study the scriptures diligently because you think that in them you have eternal life. These are the very scriptures that testify about me. Okay. Mu Gifaransa? Igifaransa bisa n'icyabuze, reka tukihorere. Hano batubwiye ngo mushakisha cyangwa murondora mu byanditswe mukanga kunzaho ndi, mwibwira ko muri ibyo byanditswe ari byo harimo ibibafasha kandi ibyo ngibyo. Igifaransa dusoma. Igifaransa 39 haravuga ngo vous sondez les écritures parce que vous pensez avoir la vie éternelle. Ce sont elles qui rendent témoignage de moi. Sinzi niba nsomye neza. Okay. So ni ibyo rero barimo batubwira ngo abahebura abafarisayo nuko nguko babigenzaga. Babaga mu byanditswe bagashaka kubirondora, nyamara ibyanditswe birimo birabohereza kuri Yesu ariko ntibajye kuri Yesu. Nyamara birirwa babigenzura bakanabisomera n'abandi bakanabibigisha, nyamara uwo byahamyaga aje ntibabasha kumumenya. Hanyuma batubwiye urugero rw'abandi bantu b'i Beroya, ibyakozwe n'umwa 17 umurongo wa 11. Ab'i Beroya hari indi pratique nziza bagiraga, ngira ngo benshi turayizi ko ba Paulo babwiriza bariya nabo bagasubira kugenzura ko ibintu intumwa zigishije, ubwo bajya kugenzura mu byanditswe kugira ngo bamenye ko ibintu ba Paulo bigishije koko biri mu byanditswe ari ukuri. 17 umurongo wa 11. So twaza kuhasoma, ariko nayo ni pratique nziza, ndumva abaturage bo mu Bugiriki b'i Beroya abantu babazi. Icyambere ngo bakiranye ijambo ry'Imana umutima ukunze, bashaka mu byanditswe iminsi yose kugira ngo amenye yuko ibyo bababwiye ari iby'ukuri koko. Baba confirmaga. Iyo pasiteri yahagararaga imbere akababwira ati umugisha wanyu mwese uri kuri jyewe, mutamfite ntacyo mwabona, Imana ntishobora kubumva. Abakristo bagendaga bakajya muri Bibiliya bakareba koko ko ibyo bintu bigishijwe bihuye n'ukuri k'ubutumwa bwiza. Uko nako ni ukwiga ijambo ry'Imana. Hanyuma dusoreze kuri Zaburi 119 ku murongo wa 94 na 95. Umuntu wese adusomere noneho duse nawe ndagusoreza aha ngaha. Nshobora kubaza biremewe? Yego. Ndarasuhuza kandi hano yari kubabwira ati mwiga ibyanditswe kubera ko mutekereza yuko aribwo mwabona ubugingo buhoraho. Mu by'ukuri nibwira ko kwiga ibyanditswe nta kosa ryari ririmo, kuko mu kwiga ibyanditswe nibwo bashobora kumenya kuko ijambo ry'Imana riratubwira ko ijambo ry'Imana mu ijambo ry'Imana tumenya ukuri. Ibyo ahangaha nibaza ese kwiga ibyanditswe hari ikosa ryari? Nta kosa mu by'ukuri bariho barakora.
ni nkaho natekereje ndibaza ese yari arabakriticizinga avuga ego yaravuga ati ntimunzaho ariko kwiga ibyanditswe mu by'ukuri nkabona nta kosa bariho barakora kwiga ibyanditswe kuko mu kwiga ibyanditswe nibyo bituma bamenya narivuga nk'akantu udasomye 40 ngo ukomeze kwiga ibyanditswe mu by'ukuri nibwira ngo nta kosa ryari ririmo kuko ibyanditswe niyo byabaha kumenya yego reka ngusomere commentaire mfite aha ngaha imwe ngere ko n'abandi batanga ibitekerezo aravuga ngo you search the scriptures for in them you think you have eternal life and these are they which testify me but you're not willing to come to me that you may have life. Hasi baranditse ngo although the verb search could also be understood as a command, it means search the scriptures. Most prefer this translation as an indicative. The verb implies diligent scrutiny in investigating the scriptures to find eternal life. However, Jesus points out that with all their fastidious effort, they miserably failed in their understanding of the true way to eternal life through the Son of God. They searched for eternal life, but they were not willing to trust its only source. Nkurikije ko hano babivuga nibyo koko abafarisayo umuntu yaheraga akiri mutoya yiga ibyanditswe ariko ubu buryo bwo kwiga ibyanditswe bwabo bwari uburyo burimo intellectual cyane intellectual kurusha kwakira ibyanditswe koko nk'ibyahumetswe n'Imana kandi bifite revelation kugira ngo biduhindukire ubuzima nkabihuza n'abakorinto ba 2:3 yavuze ngo yatubashishije ko ababwiriza b'isezerano rishya batari abinyuguti ahubwo ab'umwuka kuko inyuguti yicisha naho umwuka uhesha ubugingo. Aba big theologians cyangwa se abanyateolojiya bakomeye b'ibihangange cyane bagerageje gutheologizinga ibyanditswe akabitheologizinga yakagera ku rwego rwa professora amaze kuba umu atheist. Abandi barabaye bindi ba LGBTs, abandi bagafungura insengero aho n'inyamaswa zikizwa n'ibindi byinshi cyane. Mu by'ukuri tubona yuko usibye mwuka wera ko yafasha umuntu akamuhishurira kandi n'umuntu nawe akaba ari willing kumva. Nta muntu ushobora gufata ibyanditswe byera ngo abyige nk'uko yiga amateka gusa just kubi intellectualizinga ngo avanemo ikintu na kimwe, kuko abakabaye barayoboye abandi kuri Yesu Kristo nibo ubwabo basohojwe ibyanditswe byera ubwo bamutangaga bakamwica. Si uko bari ignorant, ahubwo abigishwa ba Yesu nibo bitaga ngo ni ignorant ngo kubera ko batigishijwe. So ikintu rero cya revelation cyaraburaga kuri bo. Nkumva yuko nubwo koko basomaga ibyanditswe byera ariko uburyo babisomagamo ntago babisomanaga ya attitude navuze haruguru twavuze haruguru batangiye batwereka umutima tugomba kuba dufite kugira ngo twumve cyangwa se ubusabane bwacu n'Imana bugira umusaruro. Attitude rero usomanye ibyanditswe byera ni ingenzi cyane kuko bishobora kukuviramo ubuzima cyangwa se bikakuviramo nyine inyuguti, kandi inyuguti irica. So nicyo ngicyo nge numva navuga, ariko bagenzi banyu nabo bashobora kugira ikindi bongeraho igitekerezo wari uvuze. Gusa igitekerezo utanze nicyo turemeranya nacyo, ngewe ndumva ibyo rwose kuko ikibazo yewe uko mbyumva ni ukutizera uko mbyumva wenda umurongo wa 39 reka twongere tubasome ngo murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho kandi ari byo bimpamye. Noneho hasi umurongo wa 40 bisa naho asobanura hejuru ngo nyamara mwanze kuza hondi haba ubugingo. Iyo urebye hano Yesu ntabwo yasaga naho abavuguruza ko kurondora mu byanditswe ari ikibazo kirimo, ahubwo ikibazo yari afite we nuko babirondoye
ntibamubone mu byanditswe. Aho niho hari n'ikibazo bisa naho atumvishije neza. Iyo barondora ibyanditswe bakabibonamo Kristo bakagenda akabakiza, yari kuba ari Puru nawe. Ariko ikibazo babijyamo bakabirondora, okay, ni byiza kubirondora, ariko ikibazo bakaburamo icy'ingenzi, kandi icy'ingenzi ari ugukuramo Kristo bakamusanga akabaruhura. Niyo iyo usomye hepfo ku murongo wa 40 asa naho wasobanuye hejuru, sinzi niba bumvikana, ariko muri make kurondora ubwabyo nta kibazo kirimo. Ikibazo ni babandi babirondora ntibakuremo Kristo, bagasoma inyuguti gusa nk'uko turatsinze bivuze, noneho bakanga no kumwegera ngo bakize. Bishatse kuvuga ngo iyo murondora neza mwari kumenya ko ari jewe ibyanditswe bivuga, noneho mukansanga abaruhura. ndashaka kongera akantu gatoya ku byo Ernest avuze. Sense niba murimo muranyumva? Akumva genda kumva. turakumva, komeza. kumva natwe. nicyo ahangaha yarabwiye ngo murondora mu byanditswe ko mwibwira ko muri byo ari mufite ubugingo buhoraho. Donc bo basomaga ibyanditswe nkaho mu byanditswe bari bubonemo ubugingo buhoraho, kandi ibyanditswe ahubwo biri bubereke inzira yo kugira ngo babone ubugingo. Niyo mpamvu yababwiye ngo kandi ari byo bimamya, no kuvuga ngo ibyanditswe byabahimirizaga uwo bagomba kubonamo ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu ku murongo wa 40 yababwiye ngo nyamara mwanze kuzaho ngo muhabwe ubugingo buhoraho. Ni nko kubabwira ati ese ibi byanditswe bimaze kubabwira inzira mugomba gucamo cyangwa mugomba gusanga ngo ubugingo buhoraho, ko mutamusanze ngo mumubone, mwe mugakomeza kwibwira ko mu byanditswe gusa ari ubwo bugingo buhoraho muri bubone, kandi ibyanditswe bigomba kubereka inzira cyangwa uwo mugomba gukuramo ubugingo buhoraho. Rero ibi byanditswe basomaga bo basaga nkaho babigarukiragaho gusa, ariko inzira bibereka kujya gucamo kugira babone ubwo bugingo buhoraho niba yigana. Ndumva ari cyo nakongera. Murakoze. Perezida arakoze cyane. Hari undi ushaka kugira icyo avuga cyangwa ikibazo cyangwa igitekerezo? Thank you. Hano bavuze ngo the psalmist, umwanditsi wa Zaburi. Ninde ushaka kuvuga? Umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo dusome Zaburi nanone 119:94-95. Sinzi umuntu nari navuze ngo twisome, ariko bayisoma tugana ku ndumva aricyo cyanditswe kera cyane nyuma dusomye uyu munsi. 119:94 na 95. ariko nisa kuko bahamya. Amen. Ongera dusubiriremo byacikaga. Ukunda amategeko bigisha abanyahereza kunda, ariko ntiza kubyo Theo, ntabwo turimo tukumva neza. Wakongera ugasoma cyangwa ukareba internet ifite ntuze?
hari narimo ndashaka kuri screen sinzi niba mubibona, murabibona? Abangu ndi uwawe nkiza kuko ndondora amategeko wigishije, abanyabyaha bajya bantegerereza kundimbura ariko nzita ku byo wahamije. Translation ni Igifaransa, Igiswahili, Kirundi. Mudusomere nanone twumve kandi rero muri biri ijambo ry'Imana uko havuga. Ni byiza ko dusoma ntuze nyinshi zitandukanye, versions nyinshi zitandukanye kugira ngo turusheho kubona icyo umuntu wasemuye iki Giheburayo yashaka kuvuga. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana ravuga ngo erega ndi uwawe unkize kuko nitabira inshingano watanze. Amagome bajya baca igico kugira ngo banyice, ariko nzajya nzirikana ibyo wategetse. Ndi Bibiliya iravuga ngo ndi uwawe unyirokorere. Murumva ko ari ingaturika kuko ndangamiye amabwiriza yawe. Abagira nabi barashaka icyankuraho, yewe nkomeza guhugukira ibyemezo byawe. Hagira udusomera mu Cyongereza version nyinshi kugira ngo turusheho kumva neza icyo bishatse kuvuga. umwe mu y'Icyongereza. Iy'Icyongereza murongo wa 94 I am your one, for I have taught you perceptives. The wicked have waited for me to destroy me, but I consider your testimonies. Se byahagaze se ko mutavuga? Ndimo ndavuga mute yavuyeho, mumbabarire. Guca amande Ya baba nasomye ibintu byinshi rwose. Mumbabarire kabisa, sinibuka n'ahantu mute yagiriyeho nayishiriyeho. Ntona baje gusoma mu Kinyarwanda nimo mvuga ngo handitse ngo kandi nsome nihuta. Ibyo bivuga ko tutagomba gusoma gusa. Urimo gusakuzara nindi urimo kuvuga? Nindi ufite background urimo gusakuza? Umuhungu wa Perezida Theophile I think. Umuhungu wa Perezida ntabwo amubwira ngo ntaceceke kandi ari Perezida. Ibi byo bivuga ko tutagomba gusoma gusa, ahubwo tugomba kwiga ibice by'ibyanditswe kugira ngo tuvumbure icyo bisobanura ndetse tumenye icyo Imana ishaka kutubwira. Mu gutangira wiga imirongo migufi nturenze igice kimwe cya Bibiliya, ubwo uvuga chapitre imwe,
hari ubwo birushaho kuba byiza gusoma igice kimwe ugisubiramo aho gusoma ibice byinshi. Muri ubwo buryo niho ushobora cyangwa se urushaho kubyumva neza. Study implies not only reading but also studying the passage. Kudasoma gusa ahubwo no kwiga ubutumwa burimo for the purpose of discovering its meaning, hagamijwe kuvumbura igisobanuro kirimo and seeing what God wants to communicate to you. Imana yifuza kukubwira. Ngo mu gutangira rero usome ibice bitoya nturenze chapitire imwe. Ni byiza gusoma chapitire imwe inshuro nyinshi ku munsi cyangwa se paragraph imwe cyangwa ebyiri. Muri ubwo buryo ushobora kuyanaliza more carefully, kurushaho kuyisesengura neza kurusha uko wasoma byinshi. Ibi ngibi ni nka recommendations baba baduha batubwira bati ni byiza icyo twita study the word, kwiga ijambo ry'Imana bitandukanye no gusoma ijambo ry'Imana. Kuryiga ni ukuriponda nyine, ni ukurimedita, kuritekereza, kurisubiramo, no kugerageza gushaka kumva icyo rishatse kuvuga ndetse n'ikimana yifuza kukubwira muri icyo cyanditswe urimo gusoma. Ibyo nibyo bise study the word, gushaka meaning no gushaka ikimana yifuza kukubwira muri icyo ngibyo. Bitandukanye no gusoma ibyanditswe nk'uko Ernest arimo abidusomera, ashobora no kuba atibuka ibyo yasomye byose, ariko afashe kamwe gusa akaza kugapondaringa, mu by'ukuri ashobora kuvanamo page nk'eshatu yakwandika ku ruhande z'ibyo yize muri iryo jambo. Nibyo rero barimo batubwira aha ngaha. Hagira ushaka kuvuga ashyireho mikoro atubwire. N'abari nawe turakomeza dusoze kano gapaje. How to study the Bible, ni gute twiga ijambo ry'Imana. Twazobye kuvuga ngo kwiga. Ni gute twiga uburyo kwiga ijambo ry'Imana. Reka nkoresha icyongereza kiri mu updated kurusha Ikinyarwanda. Ngo kubaza ibibazo byinshi biragufasha kurushaho kwinjira mu butumwa. Ibi ni bimwe mu bibazo ushobora kwibaza mu gihe urimo usoma ijambo ry'Imana. Ni ikihe kintu? What things caught your attention in this passage? Baravuze ngo ni iki cyakoze ku mutima wawe muri iki gice? Ni ikihe kintu cyafashe attention yawe kuri ibi bintu? Ushobora gusoma byinshi ariko ukumva ko hari ikintu runaka wumva cyakwatractinze kurushamo. Icyo kintu rero ni ngombwa kukillustratinga ukagishyira ku ruhande. Cya kabiri, mbese ni what is the main idea? Ni ikihe gitekerezo rusange kiri muri iyi passage cyangwa se chapitre maze gusoma? Ni ikihe gitekerezo rusange kiri muri iyi chapitre maze gusoma, cyangwa se igitekerezo cy'ingenzi niko babyise kiri muri iyi chapitre? Ikindi, ni ayahe magambo y'ingenzi ahise ashatse kuvuga iki bakoresheje muri iki cyanditswe? Byakabaye byiza dufite nka paragraph imwe tukayikoreraho iyi exercise, ariko because of time we shall do it on Friday, cyangwa se namwe mugende mubikoreho kwa gatanu tuzabyungurana n'ibitekerezo, ariko dufate nka chapitre imwe tugerageze kuyisomera hamwe turebe main idea irimo ni iyihe. Turebemo cya kabiri keywords zirimo ni izihe, zishatse kuvuga iki. Icya kane bavuga ngo ni ukwibaza ibibazo, ask who, what, when, where, why, kugira ngo wumve context na main idea. Ninde, ni iki, ni hehe, ryari, kubera iki, kuri message irimo ivuga. Ibi ni ibibazo bishobora kugufasha kurushaho kumva. Ni icyo avuga, ninde ubivuga, arabibwira nde, arabivugira hehe, kubera icyo ababwira gutya, ise time implication yabyo ni iyihe. Hanyuma icyanyuma wibaza se bimariye iki ubuzima bwanjye, cyangwa se n'iki bivuze ku mibereho yanjye, ni iki Imana yifuza gukora. Akantu twayaga tugakora muri New Generation, murabyibuka b'Butare, ngo ese muri iki cyanditswe hari akantu twayaga dukora kitwaga ngukira, ahantu baba ngo is there any command to obey. Cliff yajyaga abikunda kubidukoresha muri vi. Is there an example to follow? Is there any sin to avoid? Is there a promise to make your own? Muri uyu mwanya wo kwirana n'Imana ni byiza kurushaho kuba ufite agatabo kawe n'ikaramu ku ruhande kugira ngo urusheho gusesengura ibyanditswe, kandi n'ibyo Imana iza kukubwira binyuze mu ijambo ry'Imana uze kubyandika ku
ruhande muri ako kakayi kawe cyangwa se mu gatabo kawe. Iyo umunsi rero twasomaga birarangiye, aho nagira ngo bene data mutange ibitekerezo. Cliff ndabona hari akantu najyaga dukoresha kabaga kari mu tuntu rwa is there anything to confess, sinzi niba kibuka, kari gafite abbreviation twabaga dukunda gukoresha, ntibuka neza iyo aricyo. Ntabwo nyibuka neza nanjye. So reka rero Karine ndabona Karine yaka. Hari ushaka kuvuga? Ushaka kuvuga rwose avuge nta kibazo. Yego Karine yabyanditse ariko byari bifite abbreviation twakunda gukoresha. Spec. Yitwa spec. Oya. Aspect, yitwaga aspect. Karine yabyanditse hejuru. Twabyitaga aspect about God, sin to confess, promise, example to follow, command to obey. T yari yihera, yari truth se. Teaching. Thank you. Ntabwo ndumva kaga tugakoresha muri overnight. None rero ko karimo nahanga. So ni byiza utuntu dutandukanye two kugufasha gukoresha mu gihe wehereranye n'Imana. Kandi Karine merci beaucoup. Aspect, okay, Cliff yabyanditse. So rero bene data, urabona ko hasigaje byeya, ejo tuzareba bambe kwa gatanu kuko twemeje ko tuzatwiga ku wa mbere no ku wa gatatu no ku wa gatanu. Merci, nta kibazo. Truth about God nabyo nta kibazo rwose, nuko ni n'utuzi zitandukanye nashobora gukoresha. Nari ndimo nsoma commentaire ya yiwe. Muyobozi nohereje pour nohereje survey tubone kujyanye na invitation, just 3 questions. Abantu mufasha kanya kuzuza gato kuri screen imbere yanyu byadufasha kugira ngo tubashe kurushaho ko tuzajya dutegura kohereza invitation timely, ngo tuzakomeza kohereza cyangwa dukora survey buri periodically kugira ngo turebe uburyo bunoze kugira ngo tufatanye kunoza uburyo bwo gukora Bible study. Thank you. Ikiri mu gusoma mwayiminiza. Wadusobanurira uko dusubiza tukanabikora kuko imunda kandaho nkabona ntibikunda. Nge nabishoje namaze kuvotinga. Wakandaga ibibazo bitatu. If ushobora kutabikora koko uri host ariko kuri recipients barabasha kubona gusubiza. Haraza screen imbere yawe ifite yes na no, ibibazo ni bitatu. Kandi ushimye Imana kuba twabashe kubona abantu benshi uyu munsi, nabo ni benshi 10, hari twageze kuri 15. Twakiriye Gakwaya Lilios uri mu Bwongereza, twakiriye Muzima Placide uri muri Amerika. Okay Ben, twasoza mbere yuko tujya muri sociale. Okay, merci. Ben arakoze. Ntabwo nari nkazi. Ni keza cyane. Umuntu ashaka no gutegura kandi karushijeho. None rero turasoje. Niba hari umuntu ushaka kugira icyo abaza cyangwa se avuga ku byo twaganiriyeho uyu munsi hano muri izi topics, igitekerezo afite n'akareverasiyo yagashyiraho da, hanyuma noneho tugashima Imana tugasoza.
tugasoza bible study noneho tugakomereza muri social. akareverasiyo mfite nuko ibi bintu turimo gukora biri mu bushake bw'Imana. Murakoze Neto. Ni Imana yabikubwiye cyangwa nuko ubyiboneye? Niko mbibona, ntabwo Imana yabimbwiye. reverasiyo turatse mfite. Halo? Yego turakumva. Reverasiyo urabona iyi ngiyi iritabirwa cyane kuruta guhurira hamwe bitewe n'ibihe tugezemo ubona bitoroshye. Uyu munsi turi kumwe na Beni ari Uganda, turi kumwe na Karine, turi kumwe na Placidi, ariko tuvuze ngo twajya tubigira nubwo iki cyorezo kizanarangira, tukagira nk'umunsi wo gukora iyi ntuza y'Zoom. Aba yaduhuza gutya ntibyo ngo tubukore gusa just muri iki gihe cya COVID, aho bikadufasha kugira ngo nibura tugire n'ubwo busabane. Abantu bari kure bitoroshye kuba baza kwa turatse wa gatanu, twabishyiramo umunsi umwe mu cyumweru no tukagira n'umunsi wo guhura, ariko ubu buryo numva butahagarara. Igitekerezo cyawe cyangwa n'ibyo Imana ikubwiye ngo tubwire? Ni igitekerezo ariko ni referat ubuse Imana ni igitekerezo cyanjye. Ntabwo ufite reverasiyo kubyo twize, noneho ndaje tuganire kuri ibyo ngibyo. Sino nasaba ko dusenga tugasoza. Uyu munsi reka dusabe Raisa niba ashobora kuvuga adusengere, ashima Imana kubw'uyu munsi. Ubwo tuzongera kuwa gatanu, noneho reka nyuma ya hano turongera tuganire ku bindi bisanzwe bya sociale, ariko gahunda yarangiye. Imana kubw'ino gahunda hanyuma dutandukanye. Reka dusenge. Uwiteka Mana yacu, Mana yera, Mana ikiranuka, twongeye kuza imbere y'amaso ya Mwami muri kano kanya tugushimira ubuntu bwawe n'imbabazi zawe. Tugushimiye ko wongeye kudutumira muri kano kanya kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turagushimiye kubw'uyu mwanya waduhaye, kandi tugushimiye kubwa byinshi twungukiye kuri iri jambo ryawe tuganiriyeho. Mwami, byo kongera gukunda ijambo ryawe no kurisoma ndetse no kurisesengura, atari ukurisoma gusa ahubwo turisoma kugira ngo rihindure ubuzima bwacu, uhabwe icyubahiro. Uwo mugisha buri wese witabiriye iyi gahunda, uwo mugisha abayoboye iyi gahunda ndetse n'abagize ishyaka ryo gutumira abantu, ubaho umugisha kandi Mwami ukomeze kudushoboza Mwami kugira ngo iyi gahunda tujye turushaho kuyitabira kandi turushaho Mwami kungukiramo byinshi. Urakoze rero ku bwa kano kanya, kandi tukuragije n'ibihe biri imbere, twese ukomeze kutugira neza no kutwitaho. Izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro, dusenge twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.